Red Blue JD. Reka nituvuge kubirebana n'amateka ya sinema muri rusange. Reka nituvuge ko filme ya mbere yabayeho yitwaga Sortie de l'usine de lumière igafatirwa amashusho I Lyon mu Bufaransa mu 1895. Reka ahubwo tuvuge muri make ku buryo bwifashishwa mu gukina filme mu buryo tuzibonamo ibyo tutabona kenshi. Reka tuvuge ku buryo bica abantu muri filme. Uburyo bakinira filme mu mazi magari nko mu nyanja cyangwa se mu ishyamba ry'inzitane. Nibyo koko bihiye mvune. Babigenza bate ngo batwereke indege iri mu kirere. Babigenza bate ngo batwereke umuntu ufite isura imeze nk'igikoko kandi koko natwe tukabyemera. Tukabyizera nubwo tuba tuzi neza ko ari byo bakinye. Abantu bareba filme cyane nabo ubwabo baba barabaye nk'abashobora kuzikina cyangwa kuzandika. Kuri bo iyo filme igitangira hari umuntu bahita babona ko adashobora gupfa muri iyo filme kuko biba bigaragara ko ari ugomba kuyibamo umucunguzi. Ibyo ni ibirebana n'inkuru sinema ibishingiyeho, ariko noneho reka tuvuge ku makabya nkuru akoreshwa muri sinema ku buryo tubona ibintu ubundi byagorana gushoboka muri ubu buzima. Effets spéciaux. Effets spéciaux ni uburyo bukoreshwa mu gushyira amakabya nkuru muri filme. Ni igikorwa gifite imyaka ingana n'iyo sinema imaze ibayeho. Umufaransa Georges Méliès niwe wakoze bwa mbere amakabya nkuru muri sinema. Nagana mu mpera z'ikinyejana cya 19. Ni uburyo n'ubu bugikoreshwa usibye ko uyu munsi ikoranabuhanga ryazanye uburyo bugezweho bwo gukora amakabya nkuru. Duhereye nko kuri sinema n'ubundi z'amakabya nkuru cyangwa sizuzuyemo ibintu tubona ubusanzwe bidashoboka cyangwa nanone fiction. Ujye ubona nk'agace cyangwa scene aho umuntu uba wamubonaga muri filme ariko ugahita umubura. Ari nk'inkuru ivuga ku ngufu zidasanzwe. Umuntu akazimira mu kanya nk'ako dukoresha duhumbya. Ntabwo bigoye kubikora kandi ntabwo bisaba amatoni y'ibikoresho. Icyuma gifata amashusho cyangwa se kamera cyonyine kirabikora. Nawe niba ufite kamera iwawe wabikora. Mbere na mbere babanza gufata ishusho ya wa muntu bashaka kurigisa. Hanyuma bamara gufata ishusho ye bakarekeraho gukamera. Umuntu akavaho yarari ariko kamera yo ikagumaho yariteretse imufata ikongera igafata ishusho ya ha hantu neza neza umuntu yarari ariko hari ubusa. Mu gihe cyo kwerekana ayo mashusho wafashe umuntu wari uhari ugitangira kuyafata avaho mu buryo bwo kuburirwa irengero nk'umurabyo. Niko bakora amaji muri filme. Mashusho y'imiziki cyangwa se filme hari uburyo bwo gukora abantu benshi bari kumwe banakorana ibikorwa bitandukanye nko kuganira kandi mu byukuri abo bantu badahari cyangwa se nanone bakakwereka abantu b'impanga kandi byose byarakinwe n'umuntu umwe. Ni ukuvuga umuntu umwe akavamo abantu babiri bakora ibikorwa bitandukanye cyangwa se bimwe. Mu ntangiriro igihe bakoraga sinema badafite ibikoresho bikomeye by'ikoranabuhanga nk'iby'uyu munsi bakoreshaga igikoresho kimwe cy'ingenzi. Ni akantu kameze nk'akabaho bita kashi. Ni agapfuko bapfukishaga rya jisho rya kamera rikurura ishusho ariko bakaripfukaho kimwe cya kabiri ku buryo kamera ifata umuntu cyangwa se babiri cyangwa se benshi begeranye mu gihe urundi ruhande rwayo ruba rumukara kuko rupfutse. Urumuri rwinjira mu ruhande rumwe rwa kamera rugakora amashusho ku ruhande rumwe rwa pellicule cyangwa se aho amashusho abikwa. Kera byabaga ari kuri wa mugozi wa kasete. Kuri kamera za kera iyo bamaraga gufatira ibintu ku ruhande rumwe urundi rupfutse barahindukiraga bagasubiza inyuma ya mashusho bafashe ariko kamera itavuye aho iri. Mu gusubiza inyuma bya bintu bafashe bihindura uruhande bikajya hahandi hari hapfutse. Iyo bongeraga bagatangira gufata bundi bushya noneho ya mashusho yahita gatangira kwibika hahandi hari hapfutse kare mu gihe aho amashusho yibitse kare ariho hahitapfukwa noneho. Uko niko muri video imwe bafataga umuntu umwe ariko tukababona ari babiri. Niko abantu bashoboraga gukina muri filimi imwe ari impanga. Uyu munsi hari ikoranabuhanga rikora ibi mu buryo bwihuse kandi butavunanye. Muri filme The Social Network yo mu 2010 igaragaza inkuru y'uburyo urubuga rwa Facebook rwahimbwe impanga ebyiri ziyirimo Regiment Winklevoss ntazibaho. It wasn't. What was Sean Parker's ownership share diluted down to? It wasn't. What was Peter Thiel's ownership share diluted down to?
It wasn't. Armie Amère yakinye wenyine ariko isura ye bakajya bayomeka ku wundi muntu bagakinana nkaho ari impanga. You signed the papers. You set me up. You're gonna blame me because you were the business head of the company and you made a bad business deal with your own company. It's gonna be like I'm not a part of it. Bitewe nuko televiziyo zacu ari ntoya, biroroshye gufata amashusho y'ikintu runaka mu buzima busanzwe gisanzwe ari gito, ariko bakakigira kinini mu mashusho kikuzura televiziyo yacu ku buryo byoroshye gukora inzu yo mu bikarito, ariko muri filimu ukabona ni inzu isanzwe abantu baturamo. Wigeze ubona umuntu wifotoje ifoto ari hakurya y'umuturirwa cyangwa se umunara, maze akifotoza yazamuye ikiganza akerekeje ku gasongero k'umuturirwa, maze ifoto ikazaza ameze nk'aho yari yakoze ku gasongero k'umuturirwa. Niba ifoto ubwayo ishobora kutubeshya ikinyoma nka kiriya, nuko no mu mashusho bishoboka. Biroroshye ko bakoresha impombo cyangwa se imipira itumbagiza amazi, bakanakoresha ibyuma bihuha ayo mazi ku buryo akwirakwira hose mu kirere, bakabishyira muri frame cyangwa se mu ngano ya televiziyo zacu, ubwo bakaba bakoze imvura. Byose bikorerwa muri studio zitunganya sinema. Bafata indege y'igipupe cyangwa se y'igikinisho bakayizamura mu kirere bakoresheje ibyuma, ubundi bakayoherezaho ibyotsi by'umweru bimeze nk'ibicu, bakongeraho ijwi ry'indege kuri televiziyo yawe. Nta kindi kintu na kimwe gishobora kukwereka ko atari indege ya nyayo koko. Abatunganya sinema bafite ibihumbi by'uburyo bwo gukora makabya nkuru kugira ngo bakore agace ka filime gateye ubwoba, ibyo bakabikorera ahantu mu nzu cyangwa se ahantu mu gace gato cyane, nyamara filime ikazasohoka bari mu ishyamba. Tekereza filime aho umuntu yisanga mu ishyamba imbere ye hari intare. Aka gace bashobora kugakina mu buryo butandukanye. Bashobora gukora igipupe kinini cy'intare gishobora kugenda. Twese turabizi habaho ibikinisho bigenda. Ibi ni bishoboka uyu munsi, ariko kera bakoreshaga nka kamarionete cyangwa se agakinisho gato cyane kangana nka k'umwana ashobora gukinisha. Nyamara muri filme kakazaza ubona ari intare, umwami w'ishyamba. Niba ari nk'agace cyangwa sene aho umuntu ari nko mu buvumo akaba ari imbere y'intare, ntabwo buri gihe ari ngombwa ko bajya mu buvumo gukinirayo ako gace. Birahagije gufata igifoto kinini cy'ubuvumo umuntu akacyicara imbere ku buryo inyuma ye uba ubona ari nko mu buvumo nyine, bakamufata amashusho ari aho ngaho. Barangiza bakaba barubatse akavumo gato cyane cyangwa se urutare ruto cyane cyane rusa neza na ya foto nini y'ubuvumo bafatiyeho umuntu amashusho. Ubwo buvumo buto bubatse bakabushyiramo ka gakinisho gato nako k'intare. Iyo ntare nayo bagahita bayifata amashusho, ariko bakabikora icyarimwe ku ruhande harimo kuvuzwa ya shusho ya wa muntu bafatiye imbere y'ifoto nini y'ubuvumo. Bakora ku buryo kamera ifata ka gakinisho gato k'intare kari mu buvumo n'aya mashusho y'umuntu bafashe, byose bakabifatira rimwe. Ni ukuvuga mu gukamera ya shusho y'umuntu bafashe yicaye imbere y'igifoto cy'urutare bayifata kabiri. Ni ukuvuga ingano mu bunini y'ishusho y'umuntu bafashe ari imbere y'ifoto y'ubuvumo iba rimwe neza neza n'iy'agakinisho k'intare kari mu buvumo. Iyo shusho irimo intare y'igikinisho n'umuntu uri imbere yayo afite ubwoba yigaragaye muri televiziyo yacu, tubona ari umuntu wicaye imbere y'intare, cyane ko haba hanakoreshejwe amajwi adatandukanye cyane n'amajwi ya nyayo y'intare n'umuntu utaka. Abarebye Jurassic Park ya gatatu babonye dinosaure zirimo. Ziriya dinosaure nibyo bita marionette articulée, na marobo manini akozwe nk'amadinosaure. Kugira ngo ayo marobo ashobore kugenda aba ariho ibyuma biyasunika. Abagabo b'inkorokoro baba bari inyuma y'ibyo byuma bakajya basunika ibyo birobo bikoze nk'amadinosaure, ukabona biratera intambwe. Iyo harimo amajwi nk'aya, nta kintu na kimwe kirebana n'ikinyoma ushobora gukeka. Muri filme uyu munsi biroroshye kwifashisha isura y'umuntu bitabaye ngombwa ko aba ari we urimo gukina iyo filme. Mask. Muri sinema isura y'umuntu y'inyiganano bayita prothèse. Bafata isura y'umuntu bashaka gukorera maske bakayipfukisha ibyitwa argina. Ni ibimeze nk'umutsima byifashishwa mu gupima ingano n'imiterere y'amenyo. Argina bayipfukisha isura y'umuntu ku buryo bayireka ikumira ku isura, bakayikuraho yashushanyije neza neza iyo sura ku buryo ibimeze nk'ikibumbano cy'uwo muntu.
icyo kibumbano bahita bagishyiraho ibyitwa Mousse de latex ku buryo kidakomeza kuba ikibumbano ahubwo kikamera nk'uruhu kweduka urwo ruhu bahita barusiga ibara bashaka umuzungu cyangwa umwirabura ruba rufite umunwa ungana nk'uwa nyiri kibumbano amaso amazuru kuko ruba uruhu kweduka barwumeka ku isura y'umuntu akaba yaseka yakwasama mbese rugakora nk'iby'umuntu wese ashobora gukora aha ntubwo ushobora kumenya ko uwo muntu yambaye maske hari abantu bakina na masura atari ayabo uko bashobora gukora mwene izi proteze ni nako bashobora kuzihindura nyuma yo gukora ikibumbano cyanjye mbere yo kugihindura plastike bashobora kugishyiraho bimwe mu bimenyetso by'ubusaza bigakorwa nka kumwe abakora ibibumbano babigenza bagashyiraho iminkanyari ingohe n'ibitsike byaje himvi uko niko muri filme umuntu akina ari umusore ariko filime ikazarangira yarashaje kandi ko kubona ariwe neza neza iyo sura ariye rimwe na rimwe muri sinema bakoresha effets spéciaux cyangwa se amakabya nkuru mu buryo bw'ikoranabuhanga ku buryo muri filme bashyiraho ibintu bitari bihari bakina iyo filme kandi ntihagire ubikeka filme ikazasohoka ubona hari ibintu ukeka ko aho hantu ariho bakameye kandi barabikoreye mu nzu muri filme yitwa Zodiac yasohotse mu 2007 ikozwe n'inzu yitwa Paramount Pictures suspect fired one shot to the back of the head driver's wallet and car keys are missing how did you know his name Leroy there came down from yellow cab to ID him Neighborhood's pretty high end for this kind of thing, so I already set up a transport for the game. Muri aka gace, abapolisi n'abandi bashinzwe iperereza bari ahantu mu muhanda hari habereye ubwicanyi. Mu mashusho ni mu muhanda ndetse hari n'ibinyabiziga bitambuka. Ariko mu by'ukuri ako gace cyangwa se iyo scene bayikiniye mu nzu. Adam is a white male, glasses, crew cut, stocky, wearing a dark jacket. Wait, I thought someone said it was black. Mu byumba byabugenewe biba bisizemo ibara ry'ubururu ryonyine aho buri kintu gihari cyose kiba ari ubururu. Ibyo byumba babifatiramo amashusho maze mu gihe cyo kuyatunganya cyangwa se ibyo bita post production bakongeramo ibindi byose bashaka amazu amamodoka imisozi muri Zodiac agace ka scene de crime bagakiniye muri icyo cyumba kenshi uku niko bakora amashusho y'imodoka irimo kugenda rimwe na rimwe iyo modoka ntabwo iba yaravuye aho iri umuntu ayicaramo hakaba hari ibyuma bicugusa ubundi ku ruhande rwayo bagashyiraho amashusho y'ibintu nk'ibidukikije bigenda bigaragaza ko iyo modoka irimo kunyura ku bintu ubu buryo kandi bukoreshwa mu gukinda uduce aho abantu baba bagomba kwambara ubusa muri filime yitwa Machete yasohotse mu 2010 iyi filime irimo agacaho umukinnyikazi Jessica Alba agaragara yambaye ubusa buriburi nyamara ibyanze kubikora mu gihe bafataga amashusho maze amashusho ye bafashe yambaye imyambaro mu kuyatunganya imyambaro bayimukuramo bakoresheje gahunda ya mudasobwa ubu buryo ni nabwo bwakoreshejwe mu gace ka nyuma k'igice cya gatanu cy'urukurikirane rwa filime Game of Thrones Cersei bamuzengurukije umujyi yambaye ubusa nyamara mu gufata amashusho yari yambaye imyambaro bisa naho kuba byitwa sinema byonyine bibiha igisobanuro cyo kutaba mukuri igisa n'igitangaje muri ibi byose ni uko aya makabya nkuru ari yabyara amafaranga n'urukundo dukunda sinema Red Blue JD Red Blue JD reka ntituvuge ku birebana n'amateka ya sinema muri rusange reka ntituvuge ko filime ya mbere yabayeho yitwaga Sortie d'origine de Lumière igafatirwa amashusho I Lyon mu Bufaransa mu 1895 reka ahubwo tuvuge muri make ku buryo bwifashishwa mu gukina filime mu buryo tuzibonamo ibyo tutabona kenshi reka tuvuge ku buryo bica abantu muri filime mu buryo bakinira filime mu mazi magari nko mu nyanja cyangwa se mu ishyamba ry'inzitane nibyo koko bihiye mvune babigenza bate ngo batwereke indege iri mu kirere babigenza bate ngo batwereke umuntu ufite isura imeze nk'iy'igikoko kandi koko natwe tukabyemera tukabyizera nubwo tuba tuzi neza ko ari ibyo bakinnye abantu bareba filime cyane nabo ubwabo baba barabaye nk'abashobora kuzikina cyangwa kuzandika kuri bo iyo filime igitangira
hari umuntu bahita babona ko adashobora gupfa muri iyo filme kuko biba bigaragara ko ari ugomba kuyibamo umucunguzi. Ibyo ni ibirebana n'inkuru sinema ibishingiyeho, ariko noneho reka tuvuge ku makabya nkuru akoreshwa muri sinema ku buryo tubona ibintu ubundi byagorana gushoboka muri ubu buzima. Effets spéciaux. Effets spéciaux ni uburyo bukoreshwa mu gushyira makabya nkuru muri filme. Ni igikorwa gifite imyaka ingana n'iyo sinema imaze ibayeho. Mu Fransa, Georges Méliès niwe wakoze bwa mbere makabya nkuru muri sinema, nagana mu mpera z'ikinyejana cya 19. Ni uburyo n'ubu bugikoreshwa, usibye ko uyu munsi ikoranabuhanga ryazanye uburyo bugezweho bwo gukora makabya nkuru. Duhereye nko kuri sinema n'ubundi z'amakabya nkuru cyangwa si zuzuyemo ibintu tubona ubusanzwe bidashoboka cyangwa nanone fiction. Ujye ubona nk'agace cyangwa scene aho umuntu uba wamubonaga muri filme ariko ugahita umubura, ari nk'inkuru ivuga ku ngufu zidasanzwe, umuntu akazimira mu kanya nk'ako dukoresha duhumbya. Ntabwo bigoye kubikora kandi ntabwo bisaba amatoni y'ibikoresho. Icyuma gifata amashusho cyangwa se kamera cyonyine kirabikora. Nawe niba ufite kamera iwawe wabikora. Mbere na mbere babanza gufata ishusho ya wa muntu bashaka kurigisa, hanyuma bamara gufata ishusho ye bakarekera aho gukamera, umuntu akavaho yarari ariko kamera yo ikaguma aho yari iteretse imufata ikongera igafata ishusho ya ha hantu neza neza umuntu yarari ariko hari ubusa. Mu gihe cyo kwerekana ayo mashusho wafashe, umuntu wari uhari ugitangira kuyafata avaho mu buryo bwo kuburirwa irengero nk'umurabyo. Niko bakora maji muri filme. Mashusho y'imiziki cyangwa se filme hari uburyo bwo gukora abantu benshi bari kumwe banakorana ibikorwa bitandukanye nko kuganira kandi mu byukuri abo bantu badahari, cyangwa se nanone bakakwereka abantu b'impanga kandi byose byarakinwe n'umuntu umwe. Ni ukuvuga umuntu umwe akavamo abantu babiri bakora ibikorwa bitandukanye cyangwa se bimwe. Mu ntangiriro igihe bakoraga sinema badafite ibikoresho bikomeye by'ikoranabuhanga nk'iby'uyu munsi, bakoreshaga igikoresho kimwe cy'ingenzi. Na akantu kameze nk'akabaho bita kashi. Ni agapfuko bapfukishaga rya jisho rya kamera rikurura ishusho, ariko bakaripfukaho kimwe cya kabiri ku buryo kamera ifata umuntu cyangwa se babiri cyangwa se benshi begeranye, mu gihe urundi ruhande rwayo ruba rumukara kuko rupfutse. Urumuri rwinjira mu ruhande rumwe rwa kamera rugakora amashusho ku ruhande rumwe rwa pelicule cyangwa se aha amashusho abikwa. Kera byabaga ari kuri wa mugozi wa kasete. Kuri kamera za kera iyo bamaraga gufatira ibintu ku ruhande rumwe urundi rupfutse, barahindukiraga bagasubiza inyuma ya mashusho bafashe ariko kamera itavuye aho iri. Mu gusubiza inyuma bya bintu bafashe bihindura uruhande bikajya hahandi hari hapfutse. Iyo bongeraga bagatangira gufata bundi bushya, noneho ya mashusho yahita gatangira kwibika hahandi hari hapfutse kare, mu gihe aha mashusho yibitse kare ariho hahita hapfukwa noneho. Uko niko muri video imwe bafataga umuntu umwe ariko tukababona ari babiri. Niko abantu bashoboraga gukina muri filimi imwe ari impanga. Uyu munsi hari ikoranabuhanga rikora ibi mu buryo bwihuse kandi butavunanye. Muri filme The Social Network yo mu 2010 igaragaza inkuru y'uburyo urubuga rwa Facebook rwahimbwe, impanga ebyiri ziyirimo Regimo Winklevoss ntazibaho. It wasn't. What was Sean Parker's ownership share diluted down to? It wasn't. What was Peter Thiel's ownership share diluted down to? It wasn't. Armie Hammer yakinnye wenyine ariko isura ye bakajya bayomeka ku wundi muntu bagakinana nkaho ari impanga. You signed the papers. You set me up. You're gonna blame me because you were the business head of the company and you made a bad business deal with your own company. It's gonna be like I'm not a part of it. Bitewe nuko televiziyo zacu ari ntoya, biroroshye gufata amashusho y'ikintu runaka mu buzima busanzwe gisanzwe ari gito, ariko bakakigira kinini mu mashusho kikuzura televiziyo yacu ku buryo byoroshye gukora inzu yo mu bikarito, ariko muri filimu ukabona ni inzu isanzwe abantu baturamo. Wigeze ubona umuntu wifotoje ifoto ari hakurya y'umuturirwa cyangwa se umunara, maze akifotoza yazamuye ikiganza akerekeje ku gasongero k'umuturirwa, maze ifoto ikazaza ameze nk'aho yari yakoze ku gasongero k'umuturirwa? Niba ifoto ubwayo ishobora kutubeshya ikinyoma nka kiriya, nuko no mu mashusho bishoboka. Biroroshye ko bakoresha impombo cyangwa se imipira itumbagiza amazi, bakanakoresha ibyuma bihuha ayo mazi ku buryo akwirakwira hose mu kirere, bakabishyira muri frame cyangwa se mu ngano ya televiziyo zacu, ubwo bakaba bakoze imvura. Byose bikorerwa muri studio zitunganya sinema.
bafata indege y'igipupe cyangwa se igikinisho bakayizamura mu kirere bakoresheje ibyuma ubundi bakayohereza aho ibyotsi by'umweru bimeze nk'ibicu bakongeraho ijwi ry'indege kuri televiziyo yawe nta kindi kintu na kimwe gishobora kukwereka ko atari indege ya nyayo koko abatunganya sinema bafite ibihumbi by'uburyo bwo gukora makabya nkuru kugira ngo bakora gace ka filme gateye ubwoba ibyo bakabikorera ahantu mu nzu cyangwa se ahantu mu gace gato cyane nyamara filme ikazasohoka bari mu ishyamba tekereza filme aho umuntu yisanga mu ishyamba imbere ye hari intare aka gace bashobora kugakina mu buryo butandukanye bashobora gukora igipupe kinini cy'intare gishobora kugenda twese turabizi habaho ibikinisho bigenda ibi ni ibishoboka uyu munsi ariko kera bakoreshaga nka marionette cyangwa se agakinisho gato cyane kangana nka k'umwana ashobora gukinisha nyamara muri filme kakazaza ubona ari intare umwami w'ishyamba niba ari nka gace cyangwa sene aho umuntu ari nko mu buvumo akaba ari imbere y'intare ntabwo buri gihe ari ngombwa ko bajya mu buvumo gukinirayo ako gace birahagije gufata igifoto kinini cy'ubuvumo umuntu akacyicara imbere ku buryo inyuma ye uba ubona ari nko mu buvumo nyine bakamufata amashusho ari aho ngaho barangiza bakaba barubatse akavumo gato cyane cyangwa se urutare ruto cyane cyane rusa neza na ya foto nini y'ubuvumo bafatiyeho umuntu amashusho ubwo buvumo buto bubatse bakabushyiramo ka gakinisho gato nako k'intare iyo ntare nayo bagahita bayifata amashusho ariko bakabikora icyarimwe ku ruhande harimo kuvuzwa ya shusho ya wa muntu bafatiye imbere y'ifoto nini y'ubuvumo bakora ku buryo kamera ifata ka gakinisho gato k'intare kari mu buvumo na ya mashusho y'umuntu bafashe byose bakabifatira rimwe ni ukuvuga mu gukamera ya shusho y'umuntu bafashe yicaye imbere y'igifoto cy'urutare bayifata kabiri ni ukuvuga ingano mu bunini y'ishusho y'umuntu bafashe ari imbere y'ifoto y'ubuvumo iba ari imwe neza neza n'iy'agakinisho k'intare kari mu buvumo iyo shusho irimo intare y'igikinisho n'umuntu uri imbere yayo afite ubwoba yigaragaye muri televiziyo yacu tubona ari umuntu wicaye imbere y'intare cyane ko haba hanakoreshejwe amajwi adatandukanye cyane n'amajwi ya nyayo y'intare n'umuntu utaka abarebye Jurassic Park ya gatatu babonye dinosaure zirimo ziriya dinosaure nibyo bita marionette articulée ni amarobo manini akozwe nk'amadinosaure kugira ngo ayo marobo ashobore kugenda aba ariho ibyuma biyasunika abagabo b'inkorokoro baba bari inyuma y'ibyo byuma bakajya basunika ibyo birobo bikoze nk'amadinosaure ukabona biratera intambwe iyo harimo amajwi nk'aya nta kintu na kimwe kirebana n'ikinyoma ushobora gukeka muri filme uyu munsi biroroshye kwifashisha isura y'umuntu bitabaye ngombwa ko aba ari we urimo gukina iyo filme mask muri sinema isura y'umuntu y'inyiganano bayita prothèse bafata isura y'umuntu bashaka gukorera mask bakayipfukisha ibyitwa argina ni bimeze nk'umutsima byifashishwa mu gupima ingano n'imiterere y'amenyo argina bayipfukisha isura y'umuntu ku buryo bayireka ikumira ku isura bakayikuraho yashushanyije neza neza iyo sura ku buryo bimeze nk'ikibumbano cy'uwo muntu icyo kibumbano bahita bagishyiraho ibyitwa mousse de latex ku buryo kidakomeza kuba ikibumbano ahubwo kikamera nk'uruhu rukweduka urwo ruhu bahita barusiga ibara bashaka umuzungu cyangwa umwirabura ruba rufite umunwa ungana nk'uwa nyiri ikibumbano amaso amazuru kuko ruba ari uruhu rukweduka barwomeka ku isura y'umuntu akaba yaseka yakwasama mbese rugakora nk'iby'umuntu wese ashobora gukora aha ntuba ushobora kumenya ko uwo muntu yambaye masike hari abantu bakinana amasura atari ayabo uko bashobora gukora mwene izi prothèse ni nako bashobora kuzihindura nyuma yo gukora ikibumbano cyanjye mbere yo kugihindura plastike bashobora kugishyiraho bimwe mu bimenyetso by'ubusaza bigakorwa nka kumwe abakora ibibumbano babigenza bagashyiraho iminkanyari ingohe n'ibitsike byaje himvi uko niko muri filme umuntu akina ari umusore ariko filime ikazarangira yarashaje kandi ko kubona ariwe neza neza iyo sura ariye
rimwe na rimwe muri sinema bakoresha effets spéciaux cyangwa se amakabya nkuru mu buryo bw'ikoranabuhanga ku buryo muri filme bashyiraho ibintu bitari bihari bakinye iyo filme kandi ntihagira ubikeka filme ikazasohoka ubona hari ibintu keka ko aho hantu ariho bakameye kandi barabikoreye mu nzu muri filme yitwa Zodiac yasohotse mu 2007 ikozwe n'inzu yitwa Paramount Pictures. Suspect fired one shot to the back of the head. Driver's wallet and car keys are missing. How did you know his name? Leroy there came down from the yellow cab to ID him. Neighborhood's pretty high end for this kind of thing, so I already set up transport for the game. Muri aka gace, abapolisi n'abandi bashinzwe iperereza bari ahantu mu muhanda hari habereye ubwicanyi. Mu mashusho ni mu muhanda ndetse hari n'ibinyabiziga bitambuka. Ariko mu by'ukuri ako gace cyangwa se iyo scene bayikiniye mu nzu. Batman's a white male, glasses, crew cut, stocky, wearing a dark jacket. Wait, I thought someone said it was black. Mu byumba byabugenewe biba bisizemo ibara ry'ubururu ryonyine aho buri kintu gihari cyose kiba ari ubururu. Ibyo byumba babifatiramo amashusho maze mu gihe cyo kuyatunganya cyangwa se ibyo bita post production bakongeramo ibindi byose bashaka amazu amamodoka imisozi muri Zodiac agace ka scène de crime bagakiniye muri icyo cyumba kenshi uko niko bakora amashusho y'imodoka irimo kugenda rimwe na rimwe iyo modoka ntabwo iba yaravuye aho iri umuntu ayicaramo akaba hari ibyuma biyicugusa ubundi ku ruhande rwayo bagashyiraho amashusho y'ibintu nk'ibidukikije bigenda bigaragaza ko iyo modoka irimo kunyura ku bintu ubu buryo kandi bukoreshwa mu gukinda uduce aho abantu baba bagomba kwambara ubusa muri filime yitwa Machete yasohotse mu 2010 iyi filime irimo agacaho umukinnyikazi Jessica Alba agaragara yambaye ubusa buriburi nyamara ibyanze kubikora mu gihe bafataga amashusho maze amashusho ye bafashe yambaye imyambaro mu kuyatunganya imyambaro bayimukuramo bakoresheje gahunda ya mudasobwa ubu buryo ni nabwo bwakoreshejwe mu gace ka nyuma k'igice cya gatanu cy'urukurikirane rwa filime Game of Thrones Cersei bamuzengurukije umujyi yambaye ubusa nyamara mu gufata amashusho yari yambaye imyambaro naho kuba byitwa sinema byonyine bibiha igisobanuro cyo kutaba mukuri igisa n'igitangaje muri ibi byose ni uko aya makabya nkuru ari yabyara amafaranga n'urukundo dukunda sinema Red Blue JD